Ntongere mbahikaze mwese mwahisemo gukurikira na BTN TV nkuko twa twabasezeranyije twabwiye ko tuza kuba turi kumwe n'umuyobozi nshingo bikorwa wa karere ka Nyarugenge niko tubigenje n'ubundi turaganira rero ku bintu byinshi cyane cyane ku ngamba nshya uburyo zirimo zirakukizwa zo kurwanya Covid-19 mu karere ka Nyarugenge kimwe mu gicumbi cy'ubucuruzi mu Rwanda mbahikaze ngabo nziza murakoze cyane iyi ni BTN TV tubahikaze mu kiganiro cyacu turabashimiye cyane natwe turabasuhuje yego ngira ngo mbere yuko dutangira nakuvuze na kuko nkuvuze mu izina ariko byaba byiza mutangiye mwibwira abadukurikiye murakoze cyane nitwa ngabo nziza Emmy nkama ndumuyoze nshingwa bikorwa wa karere ka Nyarugenge kabara akarere kagize umujyi wa Kigali mu turere dutatu tugize umujyi wa Kigali byumwe hariko akarere ka Nyarugenge kaba ariko karere twabariramo kora gace kagize ibikorwa by'ubucuruzi ndetse n'iyuvuze Nyarugenge ubundi cyangwa yuvuze umujyi tubona ko Nyarugenge ariwo ariryo shingiro cyangwa pfundo ry'umujyi wa Kigali niyo winjiye muri Kigali utaragera Nyarugenge ntabwo umenya ko wageze I Kigali mu byukuri rero niho navuga yuko ariho umujyi wubake naho no mujyi ngirango benshi mu batuye mu mujyi wa Kigali iyo muvuze ngo mugiye mu mujyi ntandi mu muvuga mu mugiye mu karere ka Nyarugenge tugiye kugana rero uburyo ishyirwa mu bikorwa ry'ingamba nshya zo kurwanya Covid-19 cyangwa se coronavirus ndetse nuko zirimo gushyirwa mu bikorwa cyane cyane muri Nyarugenge nko turi kumwe n'umuyobozi wo muri Nyarugenge ariko nanone ibyabereye Nyarugenge ibyashobotse muri Nyarugenge ntago byananana mutundi turere n'uburyo rero biri gushyirwa mu bikorwa ibitekerezo byanyu ni ingirakamaro 0786568503 cyane cyane yuko abadukurikiye ndabizi benshi ubucuruzi bwanyu cyangwa se ibikorwa byanyu bishingiye mu karere ka Nyarugenge hanyuma dutangira n'ikiganiro cyanyu ndagira ngo muduhishisho uyu ni umunsi wa gatanu tuvuye muri gahunda ya yo kusubira mu bikorwa cyangwa se dusoje guma mu rugo ya nyayo harabagumye mu rugo nubwo abantu bataza kubyemera bose cyangwa se nubwo abantu bari turi kubona muhanda atari uko bose bemerewe gusohoka ariko ubundi guma mu rugo iraho ikiri hari bice ikibarizwamo nubwo bitari gukurikizwa ariko nanyango duhishisho y'uburyo akari ka Nyarugenge kifashe cyane cyane muri ino minsi nyuma y'iminsi itanu nyuma y'iminsi itanu mu karere ka Nyarugenge navuga ko ubuzima ntabwo burasubira nk'uko yenda abantu babitekerezaga ko abantu bari buze kuba bakabije mu buryo budasanzwe nk'uko byahoze cyane ko tuzirikane yuko hari ibikorwa byafunguwe bikanahabwa n'amasaha yo gukoreramo ariko nanone tukaba dusaba abantu kugira ngo bishoboka umuntu agabanye ingendo zitari ngombwa nanone kandi nibuje mu kazi cyangwa zuje muri ibyo bikorwa bitandukanye byafunguwe ibikorwa by'ubucuruzi byarafunguwe amasoko yarafunguwe mahoteli n'amaresitora yemerewe gukora uretse henda nk'utubari ndetse n'ibikorwa bijyanye na siporo rusange n'ibindi bikorwa bishobora guhuza abantu ariko bitari ngombwa ibikorwa by'ubwubatsi byarasubukuwe ubu birajya mbere inganda zirakora mu bice bitandukanye bya Nyarugenge nka inganda zigera kuri 15 nizo ziherereye hano mu karere ka Nyarugenge ibikorwa birajya mbere urujya n'uruza rw'abantu mu mujyi biragaragara yuko ruhari cyane ko na transport yemerewe kongera gukora imodoka zitwara abantu zirakora ariko byose birimo gukorwa hubahirizwa gahunda nanone n'ingamba zafashwe zizo tugomba kugenderaho kugira ngo dukomeze kwirinda icyorezo cya coronavirus mbabwira yuko mu byukuri nubwo uyu munsi hari ibikorwa bimwe na bimwe na serivisi zitandukanye birimo kujya mbere byakomorewe bikaba biriho bikora ntabwo coronavirus yarangiye burundu mu Rwanda ndetse nanabwira yuko abadukurikiye ko mu byukuri nubwo gahunda ziriho zafunguwe zimwe na zimwe hakaba harabayeho kudohora mu bijyanye no kongera kwemerera imikorere imwe na bimwe kubaho navuga yuko tudakwiye kubifata nk'aho twadohotse mu gushyira mu bikorwa izi ngamba abantu rero ntibitiranye ntibakomeze kuba bakwitiranya kudohora no kudohoka mu bijyanye n'ingamba kuko tugomba kuzifata kuko icyo turimo gukora no kurinda abanyarwanda kandi ikindi cya kabiri nuko iyo ari ishusho dushaka kubona yo mu minsi 14 ku buryo nyuma y'iminsi 14 hashobora kuba izindi ngamba zitandukanye nizo dufite uyu munsi ariko ibyo byose tuzabihabwa n'uburyo abantu bakiriye banitwaye muri iminsi 14 ndagira ngo rero nteguze buri munyarwanda wese ko mu gihe cyose iyi minsi 14 yabisoje niyo
afite uruhare rukomeye cyane, afite urufunguzo rukomeye cyane mu kwemera yuko dufungurira ibikorwa byose muri rusange bigakora, ubuzima bugasubira uko bwari bwahoze. Ariko nanone afite urufunguzo rwo kongera gufunga ibyari intambwe twari twateye. Niyo mpamvu rero nsaba buri wese kugira ngo yubahirize ingamba zafashwe. Icya mbere nibura yubahiriza ingamba zijyanye n'ubwirinzi bwa Covid, aho dusabwa gukaraba igihe cyose tugiye mu bantu cyangwa se tugiye ahantu hahurira abantu muri ibi bikorwa by'ubucuruzi ugiyemo, gera aho ukarabe. Wowe ucuruza cyangwa utanga serivisi, tegura uburyo bwo gukaraba umukiriya nahagera akarabe, ndetse unamuhe niba atanakarabye ahabwe bwa buryo ya miti dusiga mu ntoki kugira ngo kariya gakoko kabe kapfa. Hariho nanone kandi n'uburyo bwo gukoresha agapfukamunwa. Tuzi uretse kongira ngo umuntu yavuga iki, sinzi niba twavuga agapfukamunwa gusa, kuko iyo uvuze n'agapfukamunwa hari agapfukamunwa wonyine amazuru agasigara aho uko yakabaye. Kandi mu by'ukuri tuzi yuko ubwandu n'impamvu dupfuka uyu munwa n'amazuru nuko tuba twifuza kugabanya indwara ijyanye n'ubuhumekero, ni indwara yandurira amatembabuzi, ku buryo uramutse wegeranye n'umuntu mukavuga mwegeranye murebana cyangwa se ukamugahumeka umwuka umwe ushobora kuba wakwanduza. Nda mbere yuko twinjira mu gapfukamunwa cyangwa se n'izindi details zose zijyanye n'ubwirinzi ko turaza kubigarukaho, nagira ngo mumfashe mumbwire duhere ku byiza. Ku munsi wa gatanu ni iki muri gushima, ni iki muri gushima abanyarwanda cyane cyane mu karere ka Nyarugenge, kuko nkuko twatangiye tubivuga cyase nkuko wabivuze niryo zingiro imeze nk'aho ariwe murwa mukuru w'igihugu. Iyo bavuze Kigali n'ubundi ni muri Nyarugenge byanga bikunze, niho hahurira abantu benshi. Nimwe nkeka ko ingamba mwafashe zitandukanye cyangwa se uburyo muhura challenge muhura nayo itandukanye n'utunturo izo duhura natwo, ni iki muri gushima noneho abanyarwanda kugeza imbere yuko tujya kubyo mubona bitaragenda neza? Ayo murakoze cyane. Ikintu nshimira abanyarwanda, yenda mvuze iminsi itanu ariko sinabona no kubashimira mu minsi itambutse. Yego. Icya mbere habayeho ubufatanye budasanzwe no guhindura imyumvire. Yego. Kuko nibura ingamba zagiye zifatwa zose habayeho uburyo bwo kuzishyira mu bikorwa, kandi abanyarwanda barumva, birumvikana, hari naho biba ngombwa ugashyiramo ingufu. Ntabwo abantu bose bumvira icyarimwe, ariko hari abumva bitinze. Ibi ngibi nibyo byatanze umusaruro w'uyu munsi. Muri bwa ko dutangira twabwiraga abantu uburyo bagomba kwitwara. Yego. Ariko biza kugaragara yuko hashobora kuba tudahinduye ingamba dushobora kwikanga turwaje abantu benshi, kuko Nyarugenge by'umwihariko cyangwa se umujyi wa Kigali ni umujyi winjiramo abantu basaga miliyoni, wirirwamo abantu basaga miliyoni ariko abahatuye batarenga 300,000. Yumvikana rero niba abahari arabikuba inshuro zigera kuri enye cyangwa se zisaga, birumvikana ko abantu baba ari benshi cyane. Ariko ibyo nibyo byaduhaye kumara iyi minsi itambutse twari turi muri guma mu rugo, tugasohokamo nta munyarwanda upfuye. Kugeza uyu munsi twavuga yuko igihugu ntako kitagize ngo kirinde gishyireho n'ingamba zifatika, ariko n'abanyarwanda uburyo bazishyize mu bikorwa byatumye nibura uyu munsi nta muntu twatakaje mu gihe ibihugu bidukikije byose bamaze gupfa. Ikindi urareba ingano y'abantu barimo kwandura. Birumvikana igihugu cyashyizeho uburyo butandukanye bwo kugenzura, bwo kurinda, bwo kumenya uwinjiye, bwo kumenya urwaye, bwo gushyiraho uburyo bwo kumuvura no kumwitaho. Barakira, ariko noneho umubare uburyo ugabanuka cyane cyangwa se uburyo ari muto cyane ugereranyije n'ibihugu bidukikije, biragaragaza imbaraga igihugu cyashyizemo, ariko biragaragaza namwe ya myumvire yahindutse abantu bakirinda. Nashimira rero abanyarwanda by'umwihariko Mr. Nshize dufunguye, kuko ku munsi wa mbere byaratugoye cyane, abantu bose bifuzaga kuba bagera hanze ngo barebe, ariko hari n'abandi bataranagera no hanze batekereza cyane ku buzima bwabo kandi n'ubw'abandi bakanumvira cya kindi cyo kuvuga ngo irinde ingendo zitari ngombwa. Tuba turimo duseka ejo tuvuga ngo hariho abameze nka babandi bari bahungiye mu nkugi igihe cyane mu gihe cy'umwuzure. Hari umunsi wa mbere umwuzure umaze kurangira babanje kohereza inuma barizo zijya hanze kureba niba umwuzure washize ziragaruka zizana inkuru nziza abantu babone gusohoka. Harimo rero bamwe bavuze bataba basohotse birukanka hanze, reka turebe hanze ari intumwa zigiye kutubwira uko hanze byifashe. Ariko mu by'ukuri birumvikana umunsi wa mbere waratugoye, abantu babaye benshi cyane, imodoka byari bigoye kuko
diasporo ubanga y'abantu babaye benshi bita bigaragaza ko imodoka zabuze imodoka zari wenda zitana aha zitana buze ariko nanone nta wakwirengagiza ko covid iyi ndwara kuvije na n'uyu munsi imodoka zari zihari nizo zari zikirimo zagiye gusubira mu muhanda ariko noneho kubera ingamba zafashe zo kuvuga ngo hazemo ikintu cy'intera hagati y'umuntu n'undi byatumye nk'imodoka rifite capacity yo gutwara abantu 30 itwara 15 byumvikane rero yuko niba abantu barisutse hanze icyarimwe byari biguye kugira ngo abantu byumvikane ikindi kigaragara nuko nibura muri mu kuvuga mu kubabwira ngo twubahirize gahunda yo kugenda twambaye dupfukamunwa abantu barabyubahirije ariko ku munsi wa mbere waratugoye nka Nyarugenge hafi abantu bagera muri 375 bafashwe bananiwe kubahiriza iriya gahunda yo kwambara dupfukamunwa abandi bagenda bakora ingendo zidasanzwe abo bose turafata tubashyira hamwe muri stade do Kigali hari Nyamirambo tukabaza tukabaha amasomo tukabaza ukamwigisha ukamwibutsa ko agomba kwikunda no gukunda abantu benshi bazi ko abantu barayemo Oya ntabwo ntabwo barajwemo uretse yuko niyo banabikora nta wari no kubigaya ariko nta waraje kuko dukureho urwo rujijo abantu benshi bakeka ko abantu barayima ariko ntabwo bigeze barara mu rwose ahubwo hafashwe umwanya wo kugira ngo babanze bigishwe babone gutaha yego ku munsi wa kabiri wakurikiyeho abantu wabonye yuko bumviye gahunda ku buryo saa mbiri muvuma z'abantu zari nkeya uwo munsi twafashe gusa abantu bananiwe kubahiriza gahunda bagera ku 132 ku munsi wa mbere ari 375 ku munsi wa kabiri bageraga ku 132 muri Nyarugenge gusa ku munsi wa gatatu bari bamanutse bageze kuri 81 bigaragaza rero imyumvire ko yagiye izamuka kugerageza kubaha amabwiriza twashyizeho bikagera nda nanone birushaho kuba byiza nashimira rero ababashe kubyubahiriza kandi nashimira yuko abantu bahinduye imyumvire bakabasha kumviza gahunda kuko iyi ni gahunda y'ubwirinzi wirinda urinda mugenzi wawe urinda igihugu mu Rwanda turagira ngo rero dukomeze umuvuduko mwiza muri uwo mujyo rwose muri icyo cyerekezo kuko ni amahirwe nk'igihugu dufite ko dufite igihugu kidukunda ko dufite ubuyobozi bufite gahunda zifatika zishyiraho ingamba nk'izo kuturinda ni byiza ni uruhare rwa buri wese kugira ngo abashe kubyubahiriza no gutera ingamba mu bitugu igihugu cyacu hanyuma ibyo nibyo ni nk'ibyiza byabayeho cyangwa se ibyo ushimira abantu bose bagenda cyangwa se batuye muri Nyarugenge abenshi kuko bivuze barahagenda ntabwo ariho batuye nibyo rwose yego hanyuma noneho challenge cyangwa se ibisa nkaho byagoranye mwabonye cyangwa se ibisa nk'ibyabagoye n'uyu munsi bishobora kuba bigihari kuko cyane cyane abantu bose barakibaza ni gute nko mu isoko mubwimenya ngo haraza gukora 50% ni gute muza ko ibyo bintu mu managinga ni gute mumenya ngo uyu muntu yakoze ingendo zitemewe ko bidapimishwa ijisho kw'ingendo arimo atarakeneye mu kazi ibyo byose challenge mwahuye nabyo nazo ni izi urakoze cyane nta nubwo navuga ibyiza ngo zabirangize kuko ni urumva ni umujyi nyine n'ibikorwa ni byinshi cyane kuko ni twagiye mu bakoresha abakozi abakozi basanzwe muri batanga serivisi nka za banki n'ibigo bindi bitandukanye bitanga serivisi habayeho kubasaba yuko bagabanya umubare 50% nibura by'abakozi bari basanzwe bakora kandi barabyubahirije barabyubahirije ku buryo bugaragara ndetse no mu masoko byabaye ngombwa ko tugabanya nibura umubare wabazaga mu masoko dufite amasoko menshi atandukanye nk'ari active akora cyane muri Nyarugenge twabara 17 akora ariko tukaba dufite noneho nibi twita za shopping malls ze commercial malls zinzu z'ubucuruzi yego izinzu z'ubucuruzi zitandukanye n'uburyo andi masoko asanzwe arimo n'abantu batandukanye andi yubakiye ariko akazamo abantu batandukanye ibiribwa bitandukanye biratandukanye uburyo tubijera ariko mbere yuko dutangira igahunda yo kwirinda no ku mu kwirinda mu gihe cyo twamaze gufungura ibikorwa bimwe na bimwe twabanje gukora inama n'abantu batandukanye n'inzego zitandukanye ariko by'umwihariko inzego zitanga serivisi ndetse n'izikora ubucuruzi hano muri Nyarugenge nanashimira cyane urwego rw'abikorera kuko twarafatanije mu buryo budasanzwe twatumiye abo bose bahagarariye yaba ayo masoko ndetse yaba n'izo nzu z'ubucuruzi bose barahagarariwe n'amahoteli n'amaresitora izo nzego zose twari turi kumwe twumvikana uburyo bigiye gukorwa kandi mu by'ukuri bagerageza kubyubahiriza mu byo twishimiye kuko
nkaho wasangaga ari icyumba cy'ubucuruzi kirimo abantu bane basanga hashyizwemo nk'abantu babiri. Nanone twakoze uburyo bwose bushoboka ku buryo abaguzi baza imbere yo kwinjira akaba afite aho akarabira, ariko nanone hakaba hari inziga twagiye dushyira imbere ibikorwa by'ubucuruzi zirimo metero ku buryo umuntu aza akahagarara akamenya yuko atagomba kuharenga undi atarahavamo. Ibyo byagerageje kubahirizwa ndetse mu masoko. Mu masoko niho urugamba rwari ruri rukomeye cyane. Mu masoko urugamba urwa mbere twabashije kugerageza kurutsinda cyane cyane abakoreramo. Yego. Kuko twashyizeho uburyo abantu bakora mu byiciro. Kuko usanga niba ari igice cy'imboga abagurisha imboga. Yego. Bafite umuyobozi w'itsinda. Uwo muyobozi w'itsinda nanone akaba abazi umubare w'abantu bakoreramo. Byabaye ngombwa rero ko bamwe bakora mu byiciro abakozi uyu munsi ejo bagasiba. Kandi urumva ko bacuruza ibintu bimwe. Ibyo bigafasha yuko umukiriya naza ari bubone cya kintu yifuzaga ku isoko. Yego. Ibyo niko byakozwe biratungana. Ariko ahantu twahuriye nko muri twabonye hari uburyo bavuga ngo uno murongo wa mbere uri bukore uwa kabiri ntukora abantu bikabacanga batse ni gute ahubwo kuki hatakoze umurongo wa mbere babiri ahubwo yakore bane ku murongo wa mbere umurongo wa kabiri ntukore kuki hatakora babiri ku murongo wa mbere n'uwa kabiri hakora babiri gutyo gutyo ariko ubwo byari kugira ngo kize kuboneka kandi intera yubahirizwe umukiriya akore umukiriya abone ibyo yifuza kandi umucuruzi nawe akomeza akore. Iki ahantu twahuriye n'ingorane zikomeye cyane ndanahavuga ni nk'aho ngaho biragoye kugira ngo ukumira umukiriya uri buze kandi utamutumaho cyangwa umubwira ngo hagarara ahabwo byoroshye utazi n'igihe bazira rimwe abantu. Ikindi burya abantu bari bakumbuye ibintu byinshi bari bakumbuye kujya hanze urumva ntabwo abantu bapfaga kujya hanze uko biboneye ariko bari bakumbuye no kubona ibiryo bitandukanye ku isoko. Noneho tugeze dufite n'igihe cyiza igihugu kirimo umwero w'ibiribwa byinshi bijyanye n'ubuhinzi biri ku isoko rwose birahari byinshi igihugu ntabwo kigeze kigira inzara pe ariko byari bigoye rero kugira ngo ukontrole muvuma abantu baza guhaha baraje rero benshi biragaragara ndetse bigakubitaho nayo n'abandi baza mu bikorwa bisanzwe by'akazi mu buryo busanzwe. Aho rero niho twahuye n'ingorane turongera duhuje ingorane umubare w'abantu nanone bitajyanye n'ingano ya transport ihari ndetse ikindi twahuye nacyo cyari kitugoye cyane na n'ubu kitugoye ni abantu baturuka hirya no hino mu ntara abantu bose yumvise Kigali nyine bumva ko ariho ubuzima buri. Twahuye n'ikibazo gikomeye cy'abantu bashaka kwinjira muri Kigali bacinzira izo arizo zose zishoboka bagenze n'amaguru ariko dufatanyije n'inzego z'umutekano ndetse no gukomeza kwigisha abantu urabona yuko hari impinduka zagiye zigaragara kandi hari abo baza bagafatwa bakagaragara yuko aturutse ahantu runaka mu ntara wamubaza ikimugenza akakubwira yuko rwose yanakoze n'urugendo rurerure bigaragara rero yuko abantu hari abantu batarimo gutekereza cyane ku buzima bwabo n'ubw'abandi akumva yuko yaza gusa kwishakira ubuzima kandi ashobora kuza kububura. Babwire rwose yuko bitonde Kigali irahari ni yacu ni yabo igice ari cyo cyose bazaza bakore kandi naho bari mu ngo zabo bari mu miryango yabo icyo twifuza nuko mu gihe cy'ibyumweru bibiri mugize ingamba zabazubahirije Kigali iribuze gufungura amarembo irugura amarembo muri rusange abantu baze basubire mu buzima busanzwe. Ndabasaba rero kugira ngo tubyubahirize nari ndimo mbwira abantu nti iyaba abantu bongera bagaba bakibuka yuko tuvuye aho tuvuye bakavuga bati niba tutakoraga n'isaha nimwe ukabonye amasaha agera muri 12 yakoresheje kuki utakwihangana nibura bibaye ngombwa yuko navuga uti nubwo bampa 12 ahubwo ndakoresha 10 yonyine abiri ndinde ubuzima bwanjye ejo zagaruka kuko mu by'ukuri nabwira n'abandi badukurikiye n'abacuruzi cyane cyane abakorera byaba serivisi y'ibicuruzwa runaka igishoro gikomeye cyane dukwiye kuba dufite n'ubuzima n'umurenge yabivuze ngo kuko nicyo gishoro gikomeye nyuma yaho tuzaba dufite ubuzima bwiza kandi icyo twifuza ni uko tuzakomeza ariko turiho kugira ngo uvuze challenge mwahuye cyane cyane mu masoko ariko mu magare noneho muri gare ku bijyanye no gutega ibyo byahinze gute umunsi wa mbere ndetse ubu ngubu mugeze hehe mushyira ibintu ku murongo
muri gare ubwo tuvuze hano downtown yego tuvuze muri Nyabugogo ndetse no kubyapa bigiye bitandukanye ya twahuye n'ingorane koko aho hano muri gare cyane cyane gare tuzi cyane ni ya Nyabugogo irimo abantu benshi cyane downtown nibyo barimo ariko burya hari ukuntu iteye n'uburyo yubakitse ku buryo bifasha bifasha kurushaho kuyubatse neza mu buryo bugezweho ndetse buri cyapa usanga hariho imodoka ziyerekeza aha naha ku buryo abantu bativangavanga muri gare ya Nyabugogo rero urabona ni ibice bibiri ariko bifunguye byose haba harimo rero abantu benshi kandi noneho twibuke ko abamugane harimo n'abajya mu ntara hari abajya mu ntara ubwo navuga mu bice bihana imbibi na Kigali kuko mbibutse ko n'igihugu cya ni ubuyobozi bukuru bw'igihugu bwabonye ko ari ngombwa ko nibura ibice byegereye umujyi wa Kigali nabo bashyirwa mu bantu bagomba bemereye kuza mu mujyi wa Kigali hanashyirwaho n'uburyo bwa transport kugira ngo bagereye Nyabugogo rero usanga ari igice Nyarugenge ihana ho imbibi nako yakira abantu bajya mu bice bihana imbibi na Nyarugenge no kuva mu majyi ya ruguru no mu majyepfo niho Nyarugenge ihana imbibi nibyo nanone ikindi cya kabiri usanga ari nkaho ariyo centre abantu benshi berekeza mu bice byose bose nibura bategera Nyarugenge nyubango urugero wenda waho umuntu kugira byumve tuvuga ushaka kujya nko mu karere ka Gasabo ukaba utahabona bisi ijya ahantu ushaka hose ariko wageze muri Nyarugenge bisi ijya ahantu hose ushaka urayibona Nyabugogo urayihabona byanze aho rero byaratugoye ku munsi wa mbere byari biteye ubwoba byaratugoye dushyiramo imbaraga zidasanzwe ariko nshimira n'abanarura ndetse n'abayobozi ba kompanyi za transport baradufashije kugira ngo ikibazo gikemuke ariko bitugoye kuko mu kubahiriza social distancing iyi ntera hagati y'umuntu n'undi byaratugoye nubwo hari harimo bwa buryo bwo guhagarara twari twashyizeho intera hagati y'umuntu dore akaziga ngaka tutagomba kurenga ariko abantu baba benshi goye cyane yego ariko ku munsi wa kabiri n'amasomo yatanzwe kuko icyo gihe cyose nubwo turimo kubahiriza izo ngamba no kureba uburyo abantu bazishyira mu bikorwa nanone bijyana no kwigisha hirya no hino muri ayo masoko haba harimo nibura sonorizasiyo irimo kubwira abantu yibutse abantu gutaha imodoka zizenguruka mu muhanda zibwira abantu mugire mutahe dore amasaha yegereje ku munsi wa kabiri byagaragaye yuko abantu bumvise ibyo nanahereyeho bituma nibura sambiri abantu benshi bari bamaze kuva mu mihanda ariko icyo ngicyo nanone kijyanye n'uburyo abantu bitegura mu kubahiriza aya masaha niba tuvuze ngo gahunda ibikorwa byose byari biriho samoye bigomba kuba byarangiye byafunze restora hoteli zose zigomba kuba zafunze ibikorwa by'ubucuruzi byakagombye kuba byafunze nibura nka saa kumi n'imwe noneho ugateganya guhaguruka saa kumi n'imwe saa kumi n'ebyiri uri mu nzira wagiye gutega ku buryo abantu batirunda muri gare ku gihe kimwe ikindi ni uko koko nk'uko twanabivugaga abantu benshi bari binjiye mu mujyi atanitaye kuvuga ngo nje gukora iki ahubwo kwego twibuke yuko harimo n'abantu bamwe na bamwe baje nkaho mu mujyi avuga ati reka nibura ngereyo ndebe ko hari aho nabona nabona imikorere babyita ngo ni imikorere nabona aho nabona akazi yenda nabona umuntu akambwira ati ngwino abandi bifitiye amatsiko gusa yo kureba Kigali nibyo ku munsi wa mbere byaratugoye ariko ku minsi yakurikiyeho bijyanye no kwigisha no guhindura imyumvire n'umuntu gushyira mu gaciro wabonye uko byagiye bigabanuka ariko cyane bitugura mu gitondo mu masaha mu gitondo binjira kugeza nko masaa tatu bikongera bikatugora nimugoroba mu gihe hagati ya saa kumi n'imwe na saa moya kuko aribwo imodoka ziba zirimo zitwara abantu cyane ngira ngo ubwo tubonye mu bijyanye n'amasoko tubonye ibijyanye no mu gutega ariko umunyarwanda waje muri Nyarugenge cyangwa se umunyarwanda uri wese wasubiye mu kazi hari ibintu asabwa icya mbere ni ukwambara agapfukamunwa icya kabiri ni uguhana intera icya gatatu hari amasaha yo gutaha muri ibyo bintu ndagira ngo uhereye kuri kimwe ujya ku kindi hari icyo wasaba abanyarwanda bati ndasaba cyangwa se ibi ngibi ndabona bimeze neza ni perfect ibi ntibiragenda neza yego icya mbere ndasaba abanyarwanda kubijyanye n'agapfukamunwa buri wese yumve yuko ari inshingano yo kugira ngo akoreshe agapfukamunwa kandi yirinda n'undi na mugenzi we hariho
udupfukamunwa hirya no hino twashyizweho twarakozwe dukorwa n'inganda zo mu Rwanda zemererwa kuducuruza ndetse hashyirwaho mu buryo mu mujyi reka mvuge nda Nyarugenge by'umwihariko ariko no hose mu ntara byarakozwe twakoranye na secteur privé ku buryo nibura hari umuntu ushinzwe kuziranguza nk'ari ya kugice cyo kwaba mutangana utambuka yegere ku mashyirahamwe ku Kimisagara uzamukana muri downtown nibura twari dufite abacuruzi dutangira mbere yo gutangira twa dufite abacuruzi bazirangura ku nganda nibura bagera ku munani hirya no hino mu karere kacu bari bahaye ibyo rero byafashije abandi bacuruzi kuzirangura no kuzikoresha hari utundi dupfukamunwa tujyanye turi dukorwa tugurishwa muri za farumasi tugezweho utwo ngutwo natwo turemerewe ariko byari twari duhenze ku buryo mu kutugura bijyanye n'ubushobozi bw'abaturage benshi dufite no muri ibi bihe by'umwihariko tutanakoraga byari bigoye ariko habaho kunganira utwo dupfukamunwa hashyirwaho tuno tw'imyenda ikintu saba rero abanyarwanda icyambere ni ukukambara igihe cyose agiye mu bantu cyangwa agiye guhura n'abantu cyangwa se agiye mu muhanda agenda ku buryo nibura kuko iyo uri mu muhanda ugo uteganya guhura n'abantu benshi ni ngombwa rero kugira ngo bikore igihe uri muri service utanga service wakagombye kuba urimo wambaye kare agapfukamunwa igihe ugiye kwaka service wakagombye cyangwa se ugiye kugura igicuruzwa runaka ugomba kuba wambaye agapfukamunwa ariko ngira ngo mburire cyangwa se nkebura abantu bafite imyumvire iciriritse ku bijyanye n'agapfukamunwa hari abakambara akagashyira munsi y'akananwa akagenda n'ubundi ameza arya barimo kuvugana n'abantu mu itsinda ry'abantu bari kumwe ugasanga agakuyemo akamanuye munsi apfutse akananwa hari n'abandi bagafata akagashyira rwose hano mu gahanga bagera muri bisi yamaze kwicara akagakuramo ndagira ngo ni mburira abantu nk'abo bafite iyo mitekerereze kwiciriritse cyane ikindi hari n'abandi navuga byo biratangaje no kubivuga mba numva mfite ubwoba hari publicité yagaragaje abadutizanya abadutizanya ariko cyangwa se ntiza agapfukamunwa ngiye mu mujyi cyangwa se kuko arumva niyo nagera mu mujyi baribuze kumufata ndagira mubwira ngo aho kugira ngo ugatire byaba byiza uretse kugenda ukakihorera cyangwa ukanakihorera burundu yenda ugahanirwa yuko utakambaye ariko utagatiye amahirwe ukagira ko uhure n'abakambaye hanyuma ariko simbabwiye ngo muzagende mutakambaye ngo nuko ari amahirwe ubundi ni itegeko ni itegeko rwose ni itegeko ikindi hari n'abandi noneho usanga nabita iki baciriritse bikera sinzi izina nabita hari abafite tendance yo kuba yanakabona bagataye akagatoragura ati oh akanga kandi akabonye nta mafaranga nari mfite reka ngende njye kukamesa akavuga ati uyu ni umwenda reka ngende njye kukamesa ariko ndagira ngo mbwire ushobora kuba utoraguye coronavirus icya gatatu noneho hari wowe urimo kugakoresha hagakwiye nibura kuba ugakoresheje mu gihe cyateganijwe kuko nibura kariya ka kamezi kano ko bagura muri za farumasi katari umwenda kariya nibura ntikagombye kurenza amasaha ugakoresha n'amasaha nibura atarenzane ukambaye ugomba kukajugunya ntiwongera kugakoresha ariko noneho kariya k'umwenda ushobora kugakoresha nk'amasaha nk'atandatu ukagakuramo kakameswa kagaterwa ipasi hanyuma warangiza ukongera ukaba wakambara mu gihe kingana n'iminsi nk'itanu ugenda ubigenza utyo ukambara amasaha atanu ugakuramo wambara kandi ku buryo uramutse ufite udupfukamunwa tubiri wajya kamwe ugakoresha wagakuramo ukambara kandi akandi ukakameswa kagatera ipasi ibyo bigatungana ariko inama natanga nuko byibuze ntabwo umuntu yagombye kugira agapfukamunwa kamwe ntabwo ari byo rwose nibura akagombye kugira tubiri ku buryo dusimburanye hariho rero n'abandi wo kagira imana we byarantangaje kuko urabyumva urabyumva nge ntabwo ndabibona ariko urabyumva biranashoboka aho umuntu ashobora kuvuga ati reka rwose nkatoragure ngende nkamese nge nzakambare ndagira ngo nsabe umuntu wese aho ari aho ava akagera umuturarwanda umunyarwanda ko dutandukana n'iyo mitekerereze tukayihindura hanyuma wari ambwiraga ku bijyanye nanone warumbaje ku bijyanye nanone intera guhana intera ni inshingano yawe utanga serivisi yawe mucuruzi wowe uwo ari we wese aho uri kumva ko ugomba gusiga intera hagati ya mugenzi wawe nibura ingana na metero byashoboka ukarenzaho ariko nibura metero ikindi cya kabiri ni ubuntu umuntu akwegereye wowe bafata iya mbere kugira ngo mwiyame umubwire uti reka kunyegera kuko nteje ikibazo ikindi cya gatatu ni uko nanone nk'umucuruzi cyangwa utanga serivisi wowe niba urimo guha abakiriya niwe ufite inshingano za mbere zo kubuza abantu kuza mbere hari ubwo bakwegera bakaba bagutera ikibazo ariko noneho no kwanduzanya hagati yabo
ndanabwira yuko mu byo kuri nibira mukabikomeje biryo ukaba wowe utarimo gufasha abantu kubahiriza ya ntere hagati ya mugezi wawe kandi ukaba ari wowe urimo kubakira mburire n'abacuruzi bamwe na bamwe bafite babandi twita abakomisiyoneri aba ari hari agenda hamagara yewe naka ngwinungurire ngwe ndugira utegwe n'ukamutwara kamukurura ntabwo ukwiye kwemera yuko bagukurura cyangwa bagufataho nta nubwo ukwiye wowe kwemera yuko ibyo bikorwa nk'ibyo bikomeza cyane ko nibiramuka bikomeje bityo bikagaragara wewe mucuruzi ko ari uteza kavuyo uzana abantu ushora kuba babanduza ni byiza ko kugira ngo ukomeze kwa gufungira ukagufunza ibyo bikorwa ukagenda kuko ufite inshingano ya mbere yo kwirinda no kurinda abandi no kugira ngo serivisi utanga cyangwa ubucuruzi irimo gukora bikomeze kugenda byibuze biri gukurikizwa birakurikizwa ariko hari aho biba ngombwa tugashyiramo ingufu hariho nabo biba ngombwa tukabahagarikira ibicukorwa ntabwo ngabo bacuruza gutyo ugasanga ntacyo bimubwiye warashaka kwicururiza aratekereza ku nyungu ze bwite z'amafaranga n'abakiriya barimo baza yabaye ngombwa yuko utumva cyangwa wumvire ushireho nawe umuntu ugufasha kugira ngo tunganye iriya social distancing turaguhagarikira rwose ubwo ni kimwe n'abandi bashobora kuba bafite ibikorwa by'ubwubatsi twasabye nabo yuko hakoreshwa abakozi b'ingenzi hagakoreshwa umubare mutoya ndetse byaba na byiza ugakoresha na mashine muri iyi minsi tukirimo kwirinda kuko mu gihe gitoya tushobora kwemera abantu bose bagakora ikindi hari n'abacuruzi mushobora ku bano nk'abari ku mihanda abacuruza za mobile money bose barasabwa kwambara kaga igihe afata amafaranga kandi turanabagira inama yuko twakomeza gushyiraho gukoresha uburyo bw'ikoranabuhanga mu guhererekanya amafaranga ku buryo twakwirinda kwanduzanya na banki zarabafashije zashyizeho ubwo buryo zarabuteguye MTN nayo iradufasha na za Airtel Tigo abo bose baradufasha mu buryo bwo guhererekanya amafaranga nta kuyafata mu ntoki ndagira ngo rero tuzukomeze tuzamure iyo myumvire kandi dutekereze birushijeho nubwo twagize ibyago byo guhura ni coronavirus ariko dukoresha amahirwe kugira ngo dutekereze cyane dukoresha ikoranabuhanga mwaramutse neza iyi ni BTN TV yego turi kumwe n'umuyobozi ushinzwe ibikorwa w'akarere ka Nyarugenge hari ikibazo wamubaza cyane cyane kijyanye no muri ibihe byo kwirinda COVID-19 halo ndabyumva nta kimubaza ndabyumva imyenda mudamumba yego yego ni kimwe nagira ngo mubaze mbere yo kwenda umumotari yego turakumva wakomeza ko tubona ukuma ko twumva hirya no hino ku maradiyo yego ko covid icyorezo nta muti nta rukingo yego kandi akaba nta n'icyizere afite cy'uko cyakira vuba yego yego reka aze agire icyo avuga ku bamotari nari mbyiteze ko rwose ntabwo twarangiza ikiganiro tutahamagaye n'abamotari basaba yuko cyane cyane ko bo bagaragaza sinzi ntabwo nabyita beef bagaragaza yuko niba salon de coiffure zarafunguye ariho hantu umuntu yegera n'undi bishoboka ko n'abamotari nabo bakomeza murakoze cyane icyambere nshimye kandi kinejeje nuko agize n'uruhare muri iki kiganiro icya kabiri nuko yasabye yuko tumukorera ubuvugizi ntabwo yenda navuga yuko tugiye kubutangira ubu kuko mu by'ukuri abamotari ni bamwe mu bantu navuga yuko ari n'abafatanyabikorwa bakomeye cyane muri uyu mujyi uretse no kuba bafasha abantu bagenda uyu mujyi n'abanyamujyi hano ni n'abantu isiteka ryose dukorana ibikorwa bitandukanye kandi usanga ari abantu bari active bari mu bikorwa byose bagira uruhare rugaragara cyane mu bikorwa bitandukanye uyu munsi twari byo iki cyemezo gifatwa byari uburyo bwo kugira ngo nabo tubarinde ariko noneho turinde n'abakiriya babo ku buryo kuko ikibazo cyari kirimo urabibona yuko nta ugenda atambaye kasike iba yahuriyeho n'abantu benshi ariko turimo turakorana n'inzego bireba
ntabwo ndi butangaze ngo bigiye gukorwa uyu munsi cyangwa ejo cyangwa se ngo mbabwire inyigo irimo gukorwa kugira ngo babashe gusubira mu muhanda kandi barinde kwanduzanya biraza gutangazwa cyangwa se bizatangazwa vuba n'urwego rubishinzwe ariko nababwira yuko tubazirikana kandi tuzi yuko bagira icyizere nk'ubu ngubu yumvise ukuntu abaza abuze yuko nta rukingo ntaki basa nk'abo bihebye avuga ko tuzigira dusubira ariko icyizere cyabagihari ko icyizere kirahari icyizere kirahari hari ubwo buryo bumwe twaturimo dutekereza ngo biramutse bibaye ngombwa ko iminsi yongera nikarenga ibyumweru bire byari byashyizweho bikaba yenda nanone ibindi byumweru bikorwa bimwe bitarafungurirwa byagenda biti iyo niyo mpamvu birimo gutekerezwa gutyo kugira ngo iyo nyigo y'uburyo bashobora kujya mu muhanda bakongera bagakora ibitekerezo ubundi buryo bwa kabiri nuko tugira ngo nibura turebe imibare ukugenda ihinduka umunsi ku wundi ijyanye n'ubwandu n'abarwayi ku buryo dushobora kwizera neza ko abanyarwanda hagati mu gihugu nta bwandu burimo bashobora kwanduzanya icyo gihe nabyo nabwo bizitabwaho bahite bafungurirwa bakomorerwa bakora hanyuma ahamagaye twari twaburaga akantu kamwe amasaha yo gutaha yego kuko kuva muri Nyarugenge nicyo kintu umuntu wese asigatekereza ngira ngo hari n'uburyo mwashyizeho hari imodoka izenguruka mu mujyi abantu babanje kubyumva kuri za WhatsApp bagira ngo sibyo ariko ngira narabyiyumviye hari imodoka igenda ibyibutsa abantu cyane cyane mu masaha 9 ibatangiye kunyura mu mujyi wa Kigali ibwira abantu ko amasaha yegereje aba bishobora batangira kuherekeza muri gare bagataha nibyo amasaha yo gutaha byifashe bite ubundi amasoko hirya no hino asanzwe tubasaba yuko saa 11 abafunzi ibikorwa by'ubucuruzi amahoteli n'amaresitora tubasaba nibura saa moya ko nta bikorwa biba gikomeza nibura hakabaho kubahiriza icyo gihe ariko twari turimo tunakorana na private sector na sector private tuvuga ngo niba bishoboka bo nabo bishyireho gahunda zibafasha kugira ngo birinde barinde na bagenzi babo niba birimo kugaragara yuko byagoranye bikaba binashobora no kuviramo bamwe kugirwaho n'ingaruka mbi aho bifatwa nk'aho tubahirije amabwiriza yashyizweho cyangwa se ingamba zashyizweho na leta kugira ngo yirindarinde na mugenzi we akaba yabihanirwa ni gute twakora mu byiciro turimo kugira ngo twihe gahunda noneho iri internet ubundi hashyirwaho amategeko ariko buri kigo kikanashyiraho iyo nakwita reglement d'ordre de la terre ni gute twebwe ubwacu mu itsinda ryacu dushobora gukora ku buryo twubahiriza amabwiriza agiyeho ariko tugakorera mbere y'igihe ni ukuvuga gukorera mbere y'igihe bivuze ngo niyo baravuze ngo dufunge saa 11 kuki tutafunga saa 10:30 twebwe tukagenda iminota 30 isigaye tukayikoresha mu kugira ngo twirinde niba twatangira na saa 2 kuki tutatangira saa 1 kuki tutatangira saa 1 nibyo rero nubwo buryo no kuvuga ngo nibura abantu bakagombye kuba bafunze muri aya masaha ibyo bikorwa hanyuma nanone nibura saa 2 nta muntu ukwiye kuba kiri mu nzira kuko ibyo biradufasha muri rero kubahiriza izi kubahiriza umunsi wa mbere byaragoranye improvement cyane rwose nababwiye yuko ku munsi wa mbere byari 375 twafashe abantu bari mu mihanda barengeje ya masaha tubaha amasomo ku munsi wa kabiri biragabanuka ku munsi wa gatatu bigera ku bantu gusa 81 mu gihe ku munsi wa kabiri bari 132 urumva rero uyu munsi n'umunsi wa gatanu nimugoroba bari bake bigaragaza yuko abantu barimo kugenda bumvira kandi bubahiriza aya mabwiriza gusa reka ubwo gatoya mbwira abantu hari ibikorwa bimwe na bimwe hari nk'abantu bari muri za hoteli zarakomorewe resitora zirakomorerwa ariko utubari turafungwa ibikorwa by'imyidagaduro barabibajije ko habaho ngo resitobar cyateye ikibazo gikomeye cyane abantu bare irafunzwe ibikorwa by'imyidagaduro birafunzwe kandi urajya muri hoteli harimo akabari harimo parti y'akabari aribyo tuta production units unité de production ni ukuvuga ngo hariho igice cya resitora hariho akabari hariho imyidagaduro siporo rusange hariho sauna n'ibindi nk'ibi hariho piscine swimming pool icyo niba baravuze ngo hoteli ifunguwe ikintu cyemerewe ni serivisi gusa zijyanye na no gucumbika n'umuntu ushobora kuhacumbika bakararamo nta kibazo ariko noneho na serivisi yo kurya ya resitora
ariko mu byukuri ntabwo bivuze ko piscine wemeye kujya kuyikoresha kuko ibyo ni ibintu twaganiriye kandi dufite urugaga rubahuza sauna nizemewe ziriya sport rusange ntabwo zemewe kuko zigiye guhuza abantu bashobora kuba batera bakwanduzanya gihaba hagizuza ibyo rero icyo shimira cyane secteur privé ndetse n'amahuriro atandukanye nk'icyiciro gihagarariye amahoteli icyo gihagarariye amaresitora ibyo baragerageje kubyubahiriza ku buryo ntabo turafatira mu bikorwa nk'ibyo ngibyo keretse nk'ahantu hari abo twafashe turanahana mu tubari hari utubari kwandi warufite bar na restora ugasanga afite restora ariko akaza gucunga ati aya masaha reka nze kuza kunagamo n'abantu batangire bimwere gusa abo twarabahaniye twarafashe turanahana ngo natumije ibiryo ariko njya gusomesha akabyete bo icyo navuga nuko hari nk'igihe uri muri restora cyangwa se ugiye muri hoteli birashoboka ko ushobora gufata icyo kunywa ukakinywera aho ngaho igihe urimo kurya ariko ntabwo serivisi zo tubari ziba zemerewe gufungura na gato ndashimira rero ababyubahirije ariko nanone tukanenga abatarabyubahirije kuko mu by'ukuri nababwira ngo wowe mucuruzi wowe ukora ibikorwa biguha inyungu ukwiye kwihangana kubahiriza amabwiriza kuko niwe wabereyeho niwe abereyeho gufasha ikindi ntabwo wagombye kuba urimo gushaka inyungu z'igihe gitoya izigiye kirekire zikarangira kuko uretse no kuba wakwanduza n'abantu nanone iyo ufashwe urabihanirwa kandi mu by'ukuri twagakwishanga abagiye twarayaciye rwose twarayaciye amafaranga atari yanakoreye muri ubu buryo atari yakoreye ugasanga ukoze uburiganya ugurishije ibintu by'ibihumbi 50 uciwe ibisaga ijana so mu by'ukuri turifuza yuko abanyarwanda n'abacuruzi muri rusange badatakaza amafaranga yabo kubw'amakosa ahubwo byaba byiza ukoze neza ukarinda ubuzima business yawe ikagenda neza ejo leta gukenera nk'umufatanyabikorwa uzaza uyigoboke ufatanye nayo mu bikorwa byinshi dukora kandi na secret privé ishobora kuza rwose ya Pluto yagaragayemo kenshi cyane tugafatanya nk'igihugu nta mpamvu rero yuko rwose tuza kuguca amande kutuba hano kutubahiriza amabwiriza yatanzwe kugira ngo akurindarinde n'abanyarwanda ngira ngo turimo turanagana ku musozo twavuze ku buryo ibyiza byagezweho muri Nyarugenge tuvuga imbogamizi bahuye nazo tuvuga ku buryo agapfukamunwa tuvuga ku bijyanye no guhana intera tuvuga amasaha yo gutaha ndetse ibyo byose twavuzeho tutangira tureba ibyiza n'ibibi tureba n'intambwe iri kugenda iterwa hanyuma hari ibikorwa bitigeze bifungura muri iki gihe cya gahunda yo gusubira mu mirimo nk'akarere ka Nyarugenge n'iki mwateganyirije abo bantu batigeze basubira mu kazi kuko mbere hageze kubaho ubufasha abantu bagenda babwa ubufasha bikiri muri gahunda ya guma mu rugo muri rusange ariko se nyuma yaho ko hari ibikorwa bitafunguye ndetse birumvikana ko hari ufasha bagikeneye n'iki nk'akarere ka Nyarugenge mwateganyirije abo bantu ubwo abanyu nk'uko hari ukuntu njya ntangurugiye muri football nk'abantu iyi football ari gifata icyemezo indi mikino ikagenderaho namwe Nyarugenge ndabizi ikintu mwakora byanga bikunda n'utundi turere tw'igihugu twabigendera hari ibikorwa birumvikana bitafunguye cyangwa se n'ibi bindi birega byafunguye ni byagiye bifunguraho ibice ukagabanya umubare w'abantu bakoraga byose ni ibikorwa twavuga yuko hari byafunguwe ariko bifungurwa igice ibindi ntibyafungura ewe ni byinshi ubuse tuvuge nk'aba nanone hari ibikorwa byinjiza amafaranga ariko noneho hari n'amashuri ari mumbwira abantu nari kwiyaba abantu bajyaga banatekereza cyane byadufasha kuko nta munyarwanda akagombye kuba yifuza yuko umunyeshuri cyangwa umwana yakagombye kugira ne branche akamara umwaka atize agasibira kandi atarukora umuswa ariko ibi byose ni inyungu zacu nk'ababyeyi ni inyungu zacu nk'igihugu n'abanyarwanda muri rusange gusa nk'umujyi by'umwihariko buri uyu mujyi ugira umwihariko hari abantu bari bafite nk'ibyo bikorwa ariko se wanahereye no ku bamotari abamotari abo barimu abantu bacuruza serivisi z'amakwe serivisi z'amakwe birumvikana icyo twizeye cya mbere ni uko iyo wafunguye uburyo bw'imikorere abantu ntabwo akwiye kwicara ngo aryame cyangwa se avuge ngo ngewe kubera yuko akazi nakoraga katarongera gufungura reka ndekere sibyo icya kabiri ni igihe gitoya
byakozwe ariko nibyubahirizwa izi ngamba zikubahirizwa birashoboka yuko duhita tukongera tugafungura na gahunda zindi zigakomeza birumvikana nk'igihugu hari uburyo twatabaraga abantu bafite ikibazo cy'abashonje bafite ikibazo cy'inzara ndetse no mu gihe twanabitangaga hariho nuwa telefonaga akatelefona ku mugi akavuga ati cyangwa se ku karere akavuga ati fite ikibazo cy'inzara tukamusanga tukamuha ubufasha ubwo bufasha rero nk'igihugu ntabwo bwahagaze Burundi ariko ufite ikibazo cyangwa se wagaragaye ko ashonje cyangwa se imikorere icyo yakoraga akaba atarabona ikindi kiyisimbura nk'igihugu kirimo kugerageza uburyo cyita ku muturage wacu icyo cyo nababwira yuko nta waretse Burundi ngo bihagarare gusa ikiriho birumvikana ko igihe cyose imirimo yari yarahagaze yose Burundi byagaragaraga yuko igikorwa cyo gutanga ibiribwa cyo gusanga abantu aho batuye cyo kugereza mu rugo cyarakomeje ndetse kiragaragara ku rwego rwose nko mu mujyana wa Kigali ariko uzagira ikibazo cy'inzara kandi ari umunyarwanda uraha wari ufite icyo akora ariko akaba atagikora ntabwo twamuretse Burundi n'igihugu cyakomeje kumutekereza uburyo bwo kubikora ni igihugu ni inshingano z'urwego rw'ubuyobozi bwacu ariko bene uwo nguwo turamufasha kandi guhera ku nzego z'ibanze duhana amakuru bitewe n'ubuzima umuntu abayemo n'ubuzima ufite ikibazo cy'inzara arazwi duhana amakuru tukabona n'uburyo tumugezaho ubufasha birakorwa ngendeye ku butumwa umuntu atwoje ati mutubarize abanyenzi batumira inabi kandi dukora ubu ngo ngendagana ku bikorwa byanyu hari inzu z'ubucuruzi mufite nk'akarere ka Nyarugenge ese nk'abantu bagarutse gukora niki mushobora kuba mwa cyangwa se ni gute mwaba mwaravuganye nabo mu rwego rwo kuborohereza muri ibi bihe batari bakora kandi amezi yari isuka yaragendaga yego birumvikana yenda hari inyubako za leta hari inyubako z'abikorera ku giti cyabo n'abacuru nk'uko mu by'ukuri nk'abanki ntabwo zigeze zisonera ibyo bihe kuko banki igomba gukomeza gukora ubucuruzi yego za Rwanda Revenue zirakora ibikorwa byaturukaga amafaranga nibyo n'ubundi birimo gufasha igihugu kugira ngo gikomeze kwiyubaka kinarinde kite no kubatishoboye abo ngabo bavuga ibiribwa nuko igihugu cyabishobojwe n'abandi bakoraga bigatuma nibura ubasha kugira icyo umarira nk'abo bose ibikorwa remezo ibindi bikorwa bitandukanye serivisi zitandukanye leta itanga ibyo byose byabayeho ndetse ngira ngo mwanumvise naho byanabaye na ngombwa nk'abayobozi bakuru b'igihugu na ngombwa yuko abantu bigwa mwaye imishahara yabo kugira ngo ibyo byose bijye mu kugaburira abanyarwanda bijye mu gufasha mu kubona imiti n'ibikoresho byo kuvura iyi ndwara turimo guhangana nayo ariko kugeza uyu munsi nta approach nta buryo navuga buhamye buri wese gutegekwa na leta ngo nibigende bibyenge ntabwo itegeko umucuruzi ndavuga uriya ufite nyiramazu ngo bigende gutya ngo usonere abantu Burundi ariko binyujijwe mu nzego zitandukanye n'ingaga bahuriyemo nka za PSF par example urugero natanga ni nk'abo ngabo bafite inzu z'ubucuruzi bakodesha nuko hari uburyo bwo korohereza abakiriya babo ntabwo babashyiraho nabyita gato nambwiye sinzi ko nabyita ntabwo bashyiraho izo mbaraga nyinshi kugira ngo bishyure icyo twabagira inama nuko bagomba guhuza nk'abantu bakora ikintu kimwe cyangwa se bahuriye mu rugaga rumwe ndetse n'abakiriya babo bakumvikana bakare uburyo bakoroherezwa kuzagenda bishyura kuko birumvikana ko hari iminsi duhagaze tutarimo dukora ibyo rero byarakozwe amabanki byabaye ngombwa yuko nabo tubagira inama tubereka ikibazo uko kimeze nabo babishyira barabyumva kandi baravuga bataba ngaba n'ubundi nibo bakiriya bacu tugomba kubafasha mu buryo bakomeza bakaba abakiriya bacu ariko ntibatakaze korere muri rusange amabanki rero agiye yorohereza abakiriya hari ababisabye bose navuga ko bose barabihawe ntawe nigeze numva utarabihawe kuba yasaba yuko umwenda yari afite ashobora gusubika kwishyura uyu munsi umwenda akazawishyura mu kindi gihe niba yari afite amezi 20 yo kwishyura umwenda ubwo barayongereye abaha 22 aba 23 ku bandi bishyura ubukode bw'amazu urasanga
babahaye nibura ukwezi kumwe kuba twari duhagazemo twese ugasanga bamwemereye yuko aziko kwezi azakwishyura mu gihe mu mezi atatu akurikira mu byiciro bitandukanye. Ubwo rero ni uburyo bwiza abanyarwanda barushije kuzamura urwego rw'imyumvire kandi noneho tukanasangira n'ikibazo nk'igihugu kimwe, kandi ubufatanye nibwo bwadufashije ukatubashisha no kuba duhagaze nk'igihugu uyu munsi tutakaza umunyarwanda n'umwe wapfuye cyangwa se nziza cyane nta n'umunyamahanga wanaguye muri iki gihugu. Ngira ngo turi kugana ku musozo, reka duse nk'abatandukira cyane gatoya ku nsanganyamatsiko twatiriho, ariko n'ubundi ni muri Nyarugenge turi. Hari abantu umuntu ubajije ikibazo ati se nk'isoko rya Biryogo kuri maze guhinduka indiri y'ibisambo, kare ka Nyarugenge murateganya iki, murateganyiriza iki, murateganya iki? Ubwo ni abaturage batari hariya. Ikintu cya mbere ni byiza kuba atanze nk'amakuru nk'ayo. Ubundi urwego rw'ubujura cyangwa se ibisambo ubundi mu mujyi wa Kigali ni ikintu twari tumaze guhashya ku rwego rugaragara. Gusa inzego z'umutekano zirahari kandi zirumva ziranakora. Icyo namwizeza ni uko duhana amakuru, turushaho guhana amakuru kuko ibyo bisambo yivuze ngo indiri y'ibisambo ni nkaho ashatse kuvuga yuko ariho byibera, ni headquarters, ni nkaho byibera. Ntabwo rero yenda byakumvikana neza igihugu nk'iki kuba gifite ahantu hahindutse indiri, ntabwo ibyo ntabwo bisanzwe, ntabwo biriho. Namubwira yuko ntakwemera yuko ariyo ndiri ngo ababizi abe yaratanze amakuru hanyuma inzego z'umutekano zose zitarimo kubikora, ntabwo ibyo byashoboka. Ariko icyo nemera cyo ni uko mu bihe nk'ibi iteka cyane cyane hari abafite ingeso y'ubujura, hari abafite kamere yabo ari abajura, barafatwa tujya turabafata tukabahana cyangwa se tukabashyikiriza ubutabera. Hari gahunda nk'izi ngizi z'umutekano n'ubundi zisanzwe zo kugira ngo turinde abantu n'ibintu byabo. Namubwira ko Nyarugenge cyangwa se umujyi wa Kigali witeguye guhangana n'ibi kandi uhora uhanganye n'aba ngaba ku buryo twabihashije ku rwego rufatika. Ariko nendaga kubabwira ko muri ibi bihe bidasanzwe harimo n'abantu batari bafite imikorere bishobora kumvikana yuko abantu abajura yenda babaye benshi hari kubera ko urwego rwo gushaka ikibatunga. Nababwira yuko inzego z'umutekano ziri tayari kugira ngo zikomeze zihangane nabo, kandi aho nasaba buri wese kugira ngo abe yatanga amakuru ntazemere yuko hari ahantu hashobora guhinduka indiri kandi abizi. Kuko byonyine n'ushatse guhungabanya umutekano atari no mu ndiri runaka ngo hamaze iminsi ibiri itatu, byonyine no mu muhanda ntabwo ugipfa kubona umuntu yambura umuntu telefone. Inzego z'umutekano ziri hose zirakora, ziragenzura umutekano mu buryo budasanzwe. By'umwihariko muri ibi bihe byo navuga yuko bidasanzwe, inzego z'umutekano nizo turi kumwe ku masoko. Buriya reka nshimire, hari abantu nari nashimiye kandi badufashije muri iki gihe gikomeye, abantu bita urubyiruko rw'abakorerabushake turikubona ku mabisi cyane ku buri cyapa urahasanga youth volunteer. Umuntu ni bari uriya rubyiruko rwakoze akazi gakomeye cyane, na bakoreye ubushake n'abakorera bushake ariko bakoze akazi gakomeye cyane. Nshimire urwego rwa Youth Volunteers, nshimire buri wese. Ni urubyiruko rwiza kandi icyizere cy'uko igihugu gifite abantu bazima. Ejo n'ejo bundi dufite abantu bashobora no kwitangira igihugu biri ngombwa, kuko no muri ibi bihe twarakoranye kandi nta kibazo kindi kigeze kibaho. Badufashije mu rugamba rukomeye cyane muri ibihundi, ubuzima bwe bwari muri mu kaga kandi agakora pepe yemeye kuba yavuga ati nshyize ubuzima bwanjye mu kaga ariko ntabare benshi. Byarashobokaga yuko yarwara ariko nta wigeze arwara, kuko nta n'uwarwaye n'abarwaye bandi b'abanyarwanda nta n'uwigeze agira icyaba. Ariko ndagira ngo mbashimire by'umwihariko, mbigaruke nongere mbabwire ngo mwakoze akazi gakomeye kandi mukomeze uwo mutima wo gukunda igihugu kizabiture byiza. Kuko ubu turi mu gihe cyo kuvuga ngo jyewe nk'urubyiruko jyewe nk'umunyarwanda ni iki nakorera igihugu. Ubu nicyo kintu kiri mu mitima turi mu rugamba, aho buri wese ari umusirikare ugomba kujya kurwana. Nibyo rwose niko bimeze. Rero
muri ibi bihe wabonaga buri muntu wese yego nibyo ari mu ngamba turimo turahanganye turarwanye turi ku rugamba ariko East Frontiers wasanga iteka ryose barimo babaza bati niki twakora niki twafatanya namwe kugira ngo dushyire ibintu ku murongo bakoze rero akazi gakomeye cyane ndabashimira byo mwihariko yego cyane urakoze cyane ngira ngo turi kugana no ku musozo niki kintu saba abantu bagenda nabatuye muri Nyarugenge ura wampaye hari arakantu wa umbwiye ko abahagenda ari nabo benshi Nyarugenge rwose turakabakaba mu 1300 bahatuye ariko miliyoni saga hafi rwose nta n'uwanabeshya kuba azagera muri ebyiri no kwenda ibarura tugenderaho riheruka mu myaka nke itambutse ariko ni burusanga hafi bakakantu n'ibihumbi bigera muri aprito muri miliyoni zigera hafi ebyiri ariko nibura wumva yuko abarimo bikuba ishuro nkenye abahiro ni iki rero basaba icyo nasaba rero muri ibi bihe icya mbere gikomeye kirimo twabasaba nukumva no kumvira bagakomeza kubafatanya bikorwa bakumva yuko ubuzima turimo kuramira n'urugamba turiho atari urwo ubuyobozi bw'igihugu n'inzego z'umutekano izego z'umutekano n'ubuyobozi bw'igihugu naho biri ngombwa yuko gushyiramo imbaraga biba byatewe n'abo ngabo batubahirije cyangwa se batabafatanya bikorwa beza ngiye gusaba najya muri buri cyiciro cy'abantu bagize Nyarugenge aba bacuruzi abanyamadini buriya rero hari ngira ngo dutangira runo rugamba twatangira nawe n'abanyamadini byari bikomeye cyane nanabashimire by'umwihariko bari mu bantu bumviye cyane kuko byari bigoye batakekaga ko bazana batakekaga yuko bizoroha n'abantu rero bumviye cyane ariko ibyo byose byatewe n'ubufatanye twagiye tugirana hagati y'ibyo byiciro byose muribuka muri kampanye za mbere zatangiye nari ndi kumwe n'abantu bari mu miryango ishingiye ku myemerere nibo twatangiranye muri rugamba ndetse nabikorera so baradufashije rero cyane ndetse babwira n'abayoboke barumva barumvira ntihabuzemo bagiye batandukira barahanwa ariko bake ku kigero giciriritse cyane cyo hasi cyane nabashimira rero yuko habayeho uburyo bw'ubufatanye ariko hakaba no kumvira aho byabaye ngombwa twarahagurutse twese tujya mu ngamba turakora abandi batagiye mu ngamba yumvira nibura amabwiriza ndabasaba rero ko dukomeza tukayumvira hanyuma mu gihe uri mu rugo iwawe turagusaba yuko uhaguruka mufite impamvu ikujyanye ikujyanye hanze kugira ngo wirinde ingendo zitari ngombwa ikindi nuko niba uhagurutse ugiye muri mu kazi wemereye gukora uyu munsi cyangwa se haba mu butegetsi bwite bwa leta haba mu bikorera ko uhagurutse hagurukira igihe kandi bibe byiza uhagurutse mbere y'igihe kugira ngo ubashe kuza kubahiriza cya gihe ikindi nasaba natwe muri hari ubwo usanga abantu bashaka bafite inyota yo kongera guhura no kuganira no gusangira agacupa reka mbabwira ngo iryo cupa ryihorera uyu munsi bisubika uyu munsi ariko ejo uzafungurirwa ubundi nk'umujyi wa Kigali gahunda no gukora amasaha 28 kuri 28 niyo gahunda ihari rwose nicyo cyerekezo turimo igihe rero cyose wubahirije ngamba turimo dushyiraho ibyo tukubwira ndakwizeza yuko mu gihe gito cyane uzaburimo kwishima no kwishimira ibyo igihugu kimaze kugeraho reka nsabe buri wese ugiye ahantu hahurira abantu genda ufite agapfukamunwa ukambaye kandi ukambare neza ugakoreshe neza wowe utanga serivisi cyangwa ucuruza ba uwa mbere mu kugira ngo wirinde kandi urinde n'abarimo bakugana kugira ngo ejo cyangwa ejo bundi bitazaba ngombwa yuko nawe tuguhagarikira ikindi nasaba nuko buri wese uretse n'urwo rubyiruko dufatanya uretse n'amadini nayo munyigisha atanga ku maradiyo na televiziyo tugomba twese gukomeza gukangurira abantu tugafatanya urugamba rwo kugira ngo twirinde tunarinde bagenzi bacu hanyuma umenye amakuru yuko ukeka ahantu hashobora kuba hari ikibazo yatange mu buryo bwihuse ku nzego z'umutekano ku nzego z'ubuyobozi kugira ngo tubashe kurinda abantu kuko igihugu ubu muri make kuba harabayeho icyemezo cyo kwemerera ibikorwa bimwe na bimwe gukora ntabwo byapfuye kuza gusa aha nubwo ari uko twari dufite inyota yo kujya gukora gusa ahubwo byatewe n'uburyo imibare y'ubwandu yagaragaraga imbere mu gihugu byagaragaraga yuko nta bantu bakirimo kwandurira indani mu gihugu iyi virusi abantu bambaye banduye iyi coronavirusi wasangaga barimo guturuka mu bihugu duturanye igihugu gifite uburyo bw'ubwirinzi ku mipaka ndetse dufite uburyo abaturuka cyane cyane mu bihugu bya za Tanzania ho usanga mu bihugu duturanye bifite
bifite uburyo buciriritse bwo kwirinda bararegeje niko nicyo rwose nicyo cyane iki cyo gikomeye cyane u Rwanda rwabihaye agaciro ariko mu bihugu bidukikije usanga ingamba zo kwirinda no kurinda abantu babo ziri ku rwego rwo hasi ku buryo udusigaranye ikibazo gikomeye cyane cyo kugabanya imibare y'abarwayi binjira mu gihugu kubera ko hari ibikorwa bimwe na bimwe by'ubucuruzi cyane cyane biribwa n'ibindi byinshi mu gihugu baza batwaye izo modoka ariko igihugu kiririnze ngira ngo iyo mukurikiranye imibare niho musanga nka Kirehe igaragaramo abantu basaga ijana na mu bantu 274 bamaze kwandura mu Rwanda ibyo rero biraterwa nuko ari abaturutse muri biriya bihugu duhana imbibi reka rero nsabe n'abanyarwanda baturiye imipaka bahana imbibi n'igihugu cyacu bitwararike cyane kandi birinde icyambere birinde kuba yakwambuka mu buryo butubahirije amategeko kandi nk'abanyarwanda twa tumaze kwifata nk'umuco ko nta muntu wambuka mu buryo butubahirije amategeko ariko hariho abashobora gutekereza kwambuka mu buryo butubahirije amategeko akaba agiye kwica abantu cyangwa se kuba agiye kumara abantu aramutse yanduriye muri ibyo bihugu kuko abandi bose binjira mu buryo buzwi basohoka mu buryo buzwi uretse ko tutemera abantu gusohoka imipaka ariko twemerera binjira bataha mu gihugu abo binjira baba bazwi kandi barakurikiranwa kugeza basohotse mu gihugu nabo bahuye nabo tubasha ku bamenya keretse yenda nko mu minsi ya mbere tugitangira runo rugamba aho byabaga ngombwa gukurikirana ukazasanga hari abantu bagiye bagirana contact n'abantu